Imana ishimwe cyane, dushimiye Imana aya masaha kuko ari Imana ishoboye byose. Imana ishimwe. Amazina nitwa Rutayisire Emmanuel. Ndashimira Gwiza TV yantumiye kugira ngo mbagezeho ijambo ry'Imana. Hanyuma uyu munsi ugiye kuganira ijambo ry'Imana tuza gusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Nehemiya igice cya 13, turasoma n'umurongo wa 4, tugeze ku murongo turageze ku murongo wa 8. Imana itugire neza cyane. Hanyuma turaza gusoma n'ijambo ry'Imana ryanditse mu rwandiko rwa 2 rwa Petero igice n'icya 2, turahera ku murongo wa 20 tugeze ku wa 22. Reka tuhere muri Nehemiya igice cya 13, umurongo nuwa 4 tugeze ku murongo wa 8. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umurongo wa 4 haravuze ngo, ariko ibyo bitaraba, Eliyashibu umutambyi washyiriweho gutegeka ibyumba byo mu nzu y'Imana yacu, ubwo yari yuzuye na Tobiya yari yamutunganyirije icyumba kinini aho kera babikaga amaturo y'amafu n'icyome n'ibikoreshwa n'ibice bya kimwe mu icumi by'imyaka y'impeke na vino n'amavuta ibyagerenwaga Abalewi n'abaririmbyi n'abakumirizi ku bw'itegeko, hamwe n'amaturo azunguzwa aturirwa abatambyi. Gatatu haravuze ngo, ariko muri iyo minsi yose sinarindi i Yerusalemu, kuko mu mwaka wa 32 wo ku ngoma y'umwami w'i Babuloni Aritazeruzi, nari narasanze umwami maze hashize iminsi nsaba umwami yuko ansezerera njya i Yerusalemu menya icyaha Eliyashibu yakoze, kuko yatunganirije Tobiya icyumba mu bikari by'inzu y'Imana. Umurongo wa 8 ari nawo wa nyuma. Birambabaza cyane, nicyo cyatumye ibintu bya Tobiya byose mbisahura mu nzu nkabijugunya hanze. Imana itugire neza cyane. Reka n'ubundi dusome ijambo ry'Imana twavuze mu rwandiko rwa 2 rwa Petero igice n'icya 2, turasoma duhereye ku murongo wa 20 tugeze ku wa 22. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo, niba kumenya neza Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza kwarabateye guhunga bakava mu by'isi byonona maze bakongera kubyizingitiranyirizamo bikabanesha, ibya nyuma byabo biba birushije ibya mbere kuba bibi. Icyajyaga kubabera cyiza iyaba batigeze kumenya inzira yo gukiranuka biruta ko basubira inyuma bamaze kuyimenya bakareka itegeko ryera bahawe. Ibyabasohoyeho n'iby'umugani w'ukuri ngo, imbwa isubiye ku birutsi byayo, kandi ngo ingurube yuhagiwe isubiye kwigaragura mu byondo. Imana itugire neza cyane. Reka tubanze dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane, turagushimiye aya masaha kuba uduhaye umwanya wo kuganira aya magambo. Aya magambo dusomye yanditswe twe tutarabaho, ariko turasabye kugira ngo buri muntu wese ugiye kumva aya magambo amuhindure mu mutima, aya magambo agire ubashe mu mitima yacu, atume imitima yacu irushaho kugukorera no kugukunda. Mana, dushoboze gusobanurira ijambo maze n'ugiye kuryumva rimutere kubasha kugukora no guhindukira. Mana, banatwe dufashe muri byose tubisabye tubyize mu izina rya Yesu. Amen. Dushimye Imana aya masaha itwongeye umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Aya magambo dusomye niyo tugiye kuganira. Aya magambo dusomye ari iryo muri Nehemiya ndetse no muri Petero. Narihaye umutwe w'amagambo uvuga ngo, rinda iby'agaciro biba mu mutima wawe. Mu mutima, ijambo ry'Imana riravuga ngo ibintu byose by'agaciro ntahandi wabibika ni mu mutima, kuko mu mutima niho hantu honyine ushobora kubika iby'agaciro, kandi niho abantu badashobora kumenya ikintu kirimo. Wabika ahandi hose ariko abantu bamenye ibirimo, ariko nubika mu mutima iby'agaciro nta muntu uzabasha kubikwiba, kandi nubirinda neza ntacyo bizabasha kuba. N'uyu mutwe w'amagambo tugiye kuganiraho uvuga ngo, rinda iby'agaciro biba mu mutima wawe. Twasomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Nehemiya igice cya 13. Batubwiye inkuru za Eliyashibu ubwo ngo yarasigaye Yerusalemu arinda
i Yerusalemu kugira ngo hatagira uwangiza, kuko bari bongeye bahubatse barongera bashyiramo iby'agaciro byari byaravuyemo. Ngo ubwo Nehemiya yari ibwami amerewe neza afite amahoro, ngo inkuru imutahaho amenya amakuru yuko ngo i Yerusalemu amarembo yaho yasenyutse, ngo n'abatambyi baho ngo batagitamba, abantu batagisenga, mbese hongiye kuba ibintu bibi. Arangije afata initiative, afata intego, araba ngo sinkwiriye kwiguma mu buzima bwiza, inyamara i Yerusalemu amarembo yaho yarasenyutse. Arangije abwira umwami, aramubwira ngo nyemerera, nubwo narindi mu buzima bwiza, ariko unyandikira urwandiko ngende i Yerusalemu, ngende nubake amarembo yaho, abantu bongere gutamba, abantu bongere gusenga, abantu bongere guhura n'Imana. Imana itugire neza cyane. Hanyuma Nehemiya arangije amazi umwami amaze kumwandikira urwandiko, arambuka ajya i Yerusalemu. Ahageze asanga ibyo yabwiwe, asanga inkuru n'impamo. Ngo agezeyo ngo yegeranye abantu, yegeranye bari barahunze, arongera abagarura. Arangije kubagarura arababwira ngo bagabo bene data, mwiyongere mw'imbaraga, twubake twikomeje. Barangije abandi nabo baramwumvira, kubw'uko bari bazi amateka i Yerusalemu hajyaga hasengerwa, baravuga ngo ntabwo dukwiye kuhareka ngo amarembo yaho ngo asenyuke. Nabo biyongera mw'imbaraga, baratangira bubaka amarembo i Yerusalemu, barongera barahasana. Mu gihe bari bari gusana i Yerusalemu, ngo haza abagabo, barababwira bahaza abagabo batatu, umwe ni Tobiya, undi yitwaga Sanibalati, undi yitwaga Geshemu. Barababwira ngo mwebwe mwubaka nkande. Bumvaga batishimiye yuko umurimo w'Imana wongeye kubakika, bumvaga batishimiye yuko i Yerusalemu hagiye kongera gusengerwa, bumva ntibabyishimiye, batangira kubatsa intege, batangira kugenda babananiza, bababwira ko bakwiye kutabubaka. Ariko Nehemiya arababwira ngo nimukomeze mwubake mugwize imbaraga. Uko bagenda bubaka Sanibalati na Tobiya bakabaca intege, ariko kubw'ishyaka n'umuhate babubakanaga, barubaka biruzura. Niwubakana ishyaka n'umuhate hamwe no gusenga Imana iri mu ruhande rwawe, nta kizakubuza kugera ku cyo wiyemeje. Imana itugire neza cyane. Uyu mwanya turi kuganira kuri no jambo rivuga ngo rinda iby'agaciro biba mu mutima wawe. Ndakubwiza ukuri, icyama Imana ikagufasha ariko nawe ukagira ishyaka n'umuhate, kugira ngo niwubakana ishyaka, nusengana ishyaka n'umuhate, Imana izagushyigikira kandi abaguca intege ntabwo bazagera ku migambi yabo, ahubwo Imana nizasoza icyo yavuganye nawe. Barangije kuzuza, baragenda bajya i Yerusalemu, baraterana. Ngo mu gihe bari bateranye batangira kugenda basenga, abari baragiye barongera baragaruka, abari baracitse i Yerusalemu ngo barongera bagaruka. Barangije ngo baraterana, ngo abantu bose barongera baregerana batangira gusenga. Ngo mu gihe bari gusenga, ngo Ezira ngo afata igitabo, yari umuhanuzi, yari umwanditsi, ngo afata igitabo kirimo amategeko ya Mose, ngo atangira kugisomera abantu. Ngo n'abantu nabo ngo batangira kugenda abandi basobanura, Ezira agasoma, abasobanuzi nabo bagasobanura. Ngo uko agenda asobanurira abantu, ubwo ni muri Nehemiya igice cya munani, uko asoma amategeko asobanurira abantu basobanura, ngo abandi bakumva amategeko, bakumva hari ibyo bacumuye, bakumva hari ibyo barengereye, ngo bituma ngo abantu bakazajya baca bugufi, basoma itegeko bagasanga abantu barirenzeho bakihana. Mwene data unkurikiye, ni ryari umwuka wera akubwiriza ibyaha wakoze ukihana? Ariko uyu munsi wisubiremo ibyaha wakoze, niwumva umwuka icyakubwira ukumva hari icyaha wibuse, ujye wihana. Imana itugire neza cyane. Ngo abantu baragenda barihana, uko basoma itegeko abantu bakisubira mu mitima yabo, bagasanga hari ibyo bakosheje bakihana. Uyu munsi wisubiremo mu mutima wawe, urebe niba ntabyo wakosheje. Imana itugire neza. Nusanga hari ibyo warengereye, wongere wihana.
ngo hari harimo abana babo ngo bari barakoze icyaha cyo kwivanga n'abanyamahanga ngo basomye ibyo bitabo by'amategeko basanga ngo bivanze n'abanyamahanga nyamara ngo bitemewe ngo bitandukanya n'abanyamahanga ngo mu banyamahanga bivanze nabo ngo hari harimo barivanze n'abamowabu n'abamoni kandi itegeko ryavuga ko badakwiye kubana nabo ariko bari barivanze nabo mwene data nkurikiye nta bintu wivanze nabyo nyamara utemerewe kwivanga nabyo nta bintu ugenderamo ariko utemerewe kubigenderamo uyu munsi wisubiremo imana igufashe kandi umwuka akugenderere uyu munsi wongere wisubiremo ngo baragenda barihana abantu bararira cyane babazwa n'ibyaha bakoze ngo barangije barihana Nehemiya yarabwiye ati bavandimwe nimurekere aho kurira kandi uyu munsi ni umunsi w'umunezero ni umunsi w'Uwiteka mwumve ko mubabariwe noneho mufata ibintu murye kuko abantu bose bari banze kurya ahubwo bambara ibigunira barihana gusa Imana itugire neza cyane hanyuma ngo barangije kwihana basubira i Yerusalemu barakomeza ubuzima bugenda neza Nehemiya ngo arongeje yisubirira ibwami asiga inzu y'Imana asiga i Yerusalemu aharindishije Eliyashibu niko twasomye umurongo aho akana igice cya 13 ngo abwire Yashibu arambwira ati Yashibu twubaka aya marembo waruhari dushyiraho ibikingi waruhari none rero nyemerera nkusiga ahangaha usiga ruharinze iby'agaciro birimo na urabizi undarangije arahaguma arabirinda Imana itugire neza cyane mu gihe yarahasigaye ngo Tobiya aramwegera amugira inshuti amwibagize ubugome bwose yabagiriye ngo Eliyashibu ngo yemera kuba inshuti na Tobiya mwene data nkurikiye hari ibyo udakwiriye kuba inshuti nabyo niba waramenye Imana ukwiye gukora ibikorwa biri mu nzira z'abemeye Imana niba warakijijwe ukwiriye gukora ibikorwa by'abakijijwe Imana itugire neza cyane hanyuma ngo Eliyashibu ntiyamugira inshuti gusa ngo bigarukiraho arangije ngo na cya cumba cyabagamo iby'agaciro twasomye ijambo ry'Imana umutwe w'amagambo turiho ni ijambo rwa ngo rinda iby'agaciro biba mu mutima wa bya bindi by'agaciro cya cumba cyabagamo iby'agaciro na cyarakimwegurira arakimuha mwene data umutima wawe haracyabimye iby'agaciro by'Imana cyangwa hari ibindi bintu wimitse Imana itugire neza aho Tobiya ntabwo yakwinziranye agasohora iby'agaciro agasohora ibihe byo gusenga agasohora amasengesho wagiraga agasohora urukundo wagiraga ntabwo Tobiya yaba yarakwinziranye agasohora gufasha abandi wagiraga agasohora kwihana wagiraga Imana itugire neza cyane ariko uyu mwanya wongera usohore ibitari iby'agaciro mu mutima wawe arangije ngo aragenda iby'agaciro byabagamo abisohoramo Tobiya yinjiriza ibye uyu mwanya tuganira ijambo ry'Imana mbega nta byasohotse by'agaciro hakinjira ibindi bitari iby'umumaro imbere y'Imana ariko icyamu kabisohora hanyuma ngo Nehemiya ngo yumva inkuru yuko Eliyashibu ngo icyaha yakoze arangije ngo aragaruka abwira Eliyashibu ati Eliyashibu ko nagusize ahangaha niki cyatumye uhereza icumba kinini kirimo iby'agaciro Tobiya n'uburyo uzi yatugenje turimo turubaka arangije Nehemiya aragenda asohora Tobiya amusohorana n'ibye byose ngo Nehemiya ngo arongera agaruramo iby'agaciro byabaga mu nzu y'Imana ikindi ngo agarura abatambyi bari nabo barahakuwe batakihaba arongera abagarura mu inzu y'Imana irongera iba neza cya cumba kirongera kimera neza mwene data nawe icyampa uyu munsi ukagarura iby'agaciro kwe mu mutima wawe ukagarura ibihe byo gusenga byakuvuyemo ukagarura ibihe byo kwiriza byakuvuyemo ukagarura ibihe byo gufasha abandi ibihe by'urukundo byakuvuyemo icyampa Imana ikagufasha uyu munsi twasomye n'irindi jambo ry'Imana mu rwandiko rwa Petero rwa kabiri igice cya kabiri hatubwiye ngo niba kumenya neza Yesu Kristo nk'umwami ko duteye guhinduka tukava mu by'isi byonona ngo nyuma tukongera tukabyizingitiranyizamo tukajya muri bya bindi bya twavuyemo ngo ibya nyuma byacu biba bibaye bibi cyane kurusha ibya mbere icyajyaga kutubera cyiza ngo nibe niyo tutabivamo ngo ibyadusohoyeho n'iby'umugani w'ukuri uvuga ngo imbwa isubiye kubirutsa ibyayo ingurube yuhagiwe isubiye kwivuruguta mu byondo bene data ntabwo bidukwiriye ko dusubira mu byaha twahozemo ahubwo niba twaramenye Kristo tumutumbire tumukurikire
Pawulo yandikira Abafilipi igice cya gatatu yaravuze ngo sinibwira ko ndagifata ngo ahubwo ndakurikira ngo kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. Mwene data nkuriki, niba Kristo yaragufashe ntabwo uragera ku cyo yagufatiye, komeza ukurikire wicume imbere kugeza aho tuzabonera ubwami bw'Imana. Imana idufashe cyane. Imana iguha umugisha wowe nkurikiye, Imana iguha umugisha wowe wakurikiye rino jambo. Icyampa ukarinda iby'agaciro biba mu mutima wawe, ukagarura ibihe byo gusenga wagiraga, ukagarura ibihe byo kwiyiriza, ukagarura ibihe byo gufasha abandi, ukagarura ibihe by'urukundo. Icyampa Imana ikabigufashamo cyane. Icyampa ugahindukira uyu munsi ukongera ukaza mu bihe byo gusenga, Imana ibidufashemo. Reka wowe nkurikiye ugize guhinduka mu mutima, icyampa Imana ikagufasha. Reka dusengane n'isengesho. Reka dusenge. Mana yacu turi imbere yawe, aya masaha turagushimiye kubwa rino jambo Mana yacu, kubw'uno mwanya dufashe tuganira ku ijambo ryawe. Twaganiriye ku magambo ya Nehemiya ubwo bamaraga kubaka inkike, ariko Tobiya arongera araza, baramaze kuzuza arabisenya. Uko niko natwe twamaze kwakira agakiza, ariko kutaba maso Satani akaza akadusahuramo ibihe byo gusenga twagiraga, tukongera tukajya mu bupagani, tukongera tukajya mu byaha. Ariko uyu mwanya dusabye imbaraga zituma dusohora mu mwami iby'imbaraga twinjije, ibitari by'agaciro twinjije, ahubwo mwami twongera twinjize iby'umumaro byabaga mu mitima yacu. Mana, turasaba ngo umwuka wera bidushobozemo, turasaba umwuka wera, turasaba imbaraga ngo zibidushoboze mwami. Dufashe kandi tugire neza, tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha cyane, kandi Imana ihe umugisha buri muntu wese wankurikiye. Imana ibahe umugisha, amen.